Sister ko ntamubona. Nimero nyeretse Oya, reka nihamagaye. Niyo rwose. Kandi uko unyereka izo washyize muri telefone. Nyine Ubuse niyo reka nyine reka mpamagaye. reka Ubwo chéri ndagukunda. Oya, Ibyo bindi ni uretse ngo muzagura ibiki? None se chéri, iwacu urabona aho babaga ni mu manegeka, sibyo? Ni ukuri kose ndi kuvuga ngo None ikibanza. Ah, namubonye. Tubake. Ntunkunda se? Ndagukunda cyane. Ese mama ko ntabwo umwemera? Ndamukunda. Ni ukuri rwose, reka. Noneho Ni urashaka ukuri, oya. Noneho urashaka ngo Oya, ibya telefone turabyibukira, ahubwo wanyibwirira urugendo rwanjye. Urugendo rwagenze neza. Ahubwo reka Nta kibazo. reka nkubwire, Urukundo. ushake nyine ukundemo, ukuyemo Oya, twihute oya, oya, tubyibone. Ariko njyewe ndafite amakenga. Oya. Amakenga ndayafite, uretse gato. Ndagukunda. Ndabizi urankunda, ariko buriya abakire natwe. Isura y'ibyo ubona sikuni bimeze. So wamubobeho basi. Wansoje mu ntoki zaryo zitwara. Meze ute? Meze neza. Aha, ko mbona wahindutse? Gute se? Kandi nakubonye wana mukubona babaye na mukuru byaga. Yego. Ni ukuri serious. Wapi, njye ndabona ari ibisanzwe. Birantunguye wallahi. Yego. Ni ukuri. Reka akazi nzakarangiza ryari n'akatangira? Byose mfite gukora. Uretse mama wawe nose kuki se ko ngo None se chéri, ntabwo ndabyumva neza. Ubwo Oya, nyine, ntabwo ndabyumva neza. Oya, ntabwo ariko ndabyumva mama neza. wawe uba wamusize mu rugo ugasanga Oya, nyine banza umbwire. ugomba kubanza Oya, ukakira. oya, banza umbwire. Oya, chéri, Banza umbwire impamvu. wabanza ukanyumva. Oya, banza umbwire impamvu. Ese Umukobwa umukunda wabonye uranasize? Wowe ese wacyana bwa busore bwawe nabonye bugenda buzembazemba. Aha noneho rero reka ngende njye mu kazi nyine, ninshyika mu rugo ndaza kuguhamagara ngufashe neza uburyo aho tuzajya gusa uri mwiza tu. Merci. Kadogo, we Kadogo, Kadogo. Icyana turacyagiyeyo ngo Ingwikina. Ariko uriya nawe ashobora kuba agiye afite aho yigejeje, duherukana kera ntabwo Harya mbizi. ubundi buriya. Wowe ndagukunda. Reka nyine banza nkubaze. Ndagukunda Oya, rwose. banza nkubaze. Ako se Biri kundya chéri. mu mutwe, biri kundya mu mutwe. Ako chéri wajya Njyewe sinibaza ukuntu buriya uhamagara umuntu wambona Ako chéri, reka ukankura. nkubwire, reka twiruhukire, ibindi tubyihorere. Ariko Turi bube buriya tubiganiraho hari ikibazo rwose. buriya. Turi bube Hari ikibazo tubiganiraho buriya. nta kibazo. Hari ikibazo buriya. Reka nkugaragaze cyangwa Bose amakuru. Boss. Ako wacana. Yewe ntabwo uri kumwe. Oya boss, oya boss. Waje hano gukora iki? Nyine. Ukuntu waje hano gukora iki? Oya boss, reka nkubwire rero. Ngiye ku mushahara wanjye. Oya, nawe. Urankataho. Ahubwo wagiye kuzinga. Reka nkubwire. Ndahura. Oya, reka nkubwire. Umugore wawe uzi ko yaragiye kandi ntabwo wakwitekera. Umugore wawe uzi ko yaragiye kandi ntabwo wakwitekera. Nashaka n'undi we. Bose mwihorere wantu tuba tuganira rero. Nta n'uwo uri kungomeshereza umukwe. Tuba tuganira nta rero. Ako boss, we ntabwo uzi ibintu byo kuganira wowe. Reka wowe nuko abagabo dufuha. Nuko abagabo Bashir, ntugafuhe, ndagukunda. Ariko nanjye ndabizi urankunda. Ndagukunda Nakandi, rwose. ariko dore nyinya none. Urizi se? Dore Ni ukuri chéri. Dore nyinya rwose. Oya, rwose ibindi nushaka ibyo dushake tujye tubyibona. Nzatubyibona byose. Tujye twikundana None rero rwose. hahandi buri nyine. Ntabwo naguca inyuma Ah, rwose. ntukanshime ariko aho ndabizi. Ndabizi ariko buriya nyine mabukwe. Ikibanza najya kukigura urukumva. Uzambwire nzamurangira abakomisiyoneri bafatika. Bameze neza. Muranazi. Tuziranye bameze neza. Bose amakuru. Ubu nawe uba wiriwe mu kazi ntabwo uza ngo tuganire. Cyane fresh tu. Nta kibazo, ndashima Imana kabisa. Bandi kuganira n'igipeti cyawe. Abana n'igipeti cyawe. Dore wagihaye ibyo kurya byinshi cyane. Nkamutekera umushogoro n'ibirayi. Bose wawe. Ntabwo ajya kubera umugore we wagiye mwana. Umugore we niwe yamubwira ati teka agafiriti akanyama none. Shajure. Ariko hari igihe yataha yanyweye aka. Bose kino gipeti cyawe. Umva se bose, mbwira wowe ibyo duteka hakiri kare kuko umugore wawe ashobora kuza cyangwa saa ntazagaruka. Cyana ajya kugenda nigeze mujya inama. Oya yarambwiye, ariko yarambwiye ati rero ngo umugabo wanjye uzamwiteho. Nk'umukozi wo mu rugo shaka. Ntabwo biza. Icyakuzanye nigeze kubwira ngo uzikundire umugore. Ariko bose niwe nigiraho inshuti ariko njyewe ufunga umunwa. Mwese bimeze bite? Cyane fresh bose. Amakosa yawe n'umugore wawe. Kubera ari umugore wawe, ishuri wawe. Kandi shere wanjye buriya ntarebe ikasaba yansuye ibintu nk'ibyo nyine tu. Bose nanjye hari akantu nshaka kugusaba buriya. Nanjye buriya hari ukuntu. Shere wanjye arampamagaye turi kaze mwitabe numve icyo ambwira. Okay, nyine agiye gusohoka sibyo? Bihita uza tubonane sibyo? Nyine uze dupange gahunda zacu uko zimeze kuko uriya urabizi ko nta gahunda mufiteho. Urabizi niwe nkunda ariko gahunda ihari ni iy'amafaranga. Yego. Amafaranga niyo ari imbere nyine wowe. Ngwino tubonane tubiganireho nta kindi. Wagiye ubu tuvugana amaze kwitegura. Agiye guhita agenda. Ato noneho reka nze murebe. Akubwiye nimba umbwiye umutambitse nimba yagiye nyirizina. Kaze ndemite ntega akamoto. Sawa noneho turi kumwe. Uramvugisha. Yibashyira ni wowe. Isuza mu rugo. Uziko gusa tuzagiye. Nari ngukumbuye ni ukuri sheri wawe. Bize ngiye ko nawe ngukumbuye. Sheri rega ndagukunda ni byiza. Nta nawe ndagukunda. Gusa ariko reka nkubwire gatoya. Nkuko nishimye rwose nkaba nkubonye. Umugabo wanjye ntabwo arasohoka. Ntabwo aragenda. Ntabwo aragenda. Ushatse waba ugiye ni ukuri ukagaruka mu So wowe ntabwo umbihirije koko. Nyine umva nkubwire none se ubwo nari nkubwiye ko atarasohoka. Kandi nibwo yaragifata breakfast. Ubwo rero nyine nzi ko yavuze imodoka yahise agenda. Oya ntabwo aragenda sibyo, ugiye gusubira sibyo, nta kibazo ndita nkuhamagara. Adasohoka ni ukuri mugeshere nyuma ni ukuri ayirangishije ni ukuri ndagukunda pe iyi ndahita nkuhamagara nta kibazo usaba. Bazashira nyumvishije. Uyu mukobwa ariko buri gihe duhura muri iyi nzira ra. Nyamara ubanza harimo umuti. Abaye. Nzuri. Zaweye. Meza. None umeze ute se? Ameze neza. Ariko se buri gihe ko duhurira muri izi nzira bimeze gute mukobwa wanjye? Ngiye hariya hepfo. Ni amahoro se? Ni amahoro. Nta kibazo mu rugo ni bazima. Ni ukuri nta kibazo mu rugo ni bazima. Ugiye se wowe? Nanjye nari ngiye ku isoko hari utuntu nari ngiye guhaha. Hari utuntu ngiye guhaha nkumbuye kurya agasombe. Urazana se ibisuguti nze kubasura. Yego uko inkumi ingana gutya irya ibisuguti. Uzi ukuntu mbikunda ndabikunda. Nta kibazo rwose uze ndabikugurira. Usanga ariko Musigare amahoro. Namwe.